abakora ingendo z'indege baravuga ko kuba Rwandeya itangije ingendo Kigali Bangui Kigali ari amahirwe akomeye kuko bizoroshya imigenderanire n'ubucuruzi no gushakisha hari amahirwe y'ishoramari hagati y'u Rwanda na Centrafrica. Ni uburyo bwiza kuko tugiye kureba abandi bikorera tugire ibyo dukorana haba mu buhahirane haba mu ngendo haba ibishoboka byose ariko twifuza ko nk'abikorera aho bishoboka byose hari opportunity hose bijyanye n'ubuhahirane cyangwa se ubucuruzi hajya hafungura noneho tukabona uburyo dukora ibikorwa byacu neza. The advantage is that before inyungu mbonamo nuko kuva I Kigali njya I Bangui byamfataga amasaha 15 ariko ubu biranyoroheye ingendo zibaye ngufi biranoroshye kuba nagenda kenshi. Umuyobozi wungirije wa Rwandeya Silva Munyaneza avuga ko ikigamijwe cy'ibanze ari ugufungurira inzira ubucuruzi hagati ya Centrafrica n'u Rwanda. Tubona amahirwe akomeye cyane hagati cyane cyane mu bucuruzi kuko ikigamijwe ni uguteza imbere ubucuruzi hagati y'ibihugu byacu byombi no gufungura amayira hagati ya Centrafrica n'u Rwanda. Indege izajya ihaguruka I Kigali inyure Douala ive Douala ijya Bangui. Ahagamijwe cyane ni abacuruzi n'abantu bikorera ku giti cyabo nibo bantu tubona ko ari bo bazabenefita kuruta abandi bose. Muri uru rugendo rwa mbere Rwandeya ifunguye muri Centrafrica bamwe mu bakuriye inzego za Leta y'u Rwanda barujyanyemo n'abikorera bo mu Rwanda bagera kuri 38 kugira ngo bajye kuganira n'abo muri icyo gihugu ku bijyanye n'imikoranire n'amahirwe ashingiye ku mubano ibihugu byombi bisanganywe. Ibi nibyo Minisitiri w'Ibikorwa Remezo Ambassador Claver Gatete ashingiraho agaragaza icyizere gihari. Ni ukugira ngo Abanyarwanda b'ingeri zose ari abikorera ari n'abandi bashobora kuba bagira ibyo bakorayo bashobora kuba bajyayo kugira ngo barebe uburyo natwe twabyaza umusaruro umubano mwiza cyane dufitanye na Centrafrica Republic. Rwanda rero kugira ngo ijyeyo ni ukugira ngo nanone ishimangire umubano mwiza dufitanye na kiriya gihugu kandi bifasha n'abagenzi kugira ngo bashobore kuba bakomeza ubwa bucuruzi kuko tuvuga muri rya soko rinini cyane muri Afurika rya Continental Free Trade Area yatangiye uyu mwaka kugira ngo noneho bibe impamo atari ukubivuga gusa. Ubundi ni igihugu kitagiraga indege nyinshi zijyayo angari y'u Rwanda ikaba igiye kugira ngo ifungure ayo marembo kugira ngo u Rwanda na Central Africa Republic bashobore kuba bacuruzanya. Hari umutekano uhagije, hari n'ingabo zacu mu by'ukuri ku buryo umutekano wose turawizeye. Aha ni amarembo ya 30 indege Rwandeya ifunguye ivuye I Kigali yerekeza I Bangui ijyanye abagenzi 75 ariko izakomeza kubera ko izajya igenda inshuro ebyiri mu cyumweru. John Bicampaka, Televiziyo y'u Rwanda I Kigali.